Muraho neza abakunzi bacu bahora badukurikirana umunsi ku munsi. Iyi ni ya YouTube channel yanyu Driving College School TV, aho tuba tuje kwakosora ikizami kiba cyakozwe kugira ngo turusheho kubona imyitozo ihagije kugira ngo nitugerwaho tuzatsinde ku manota hejuru kandi bitatugoye. Ikintu usabwa kugira dukosora ikizami nk'iki, ufata agapapuro, ugafata ikaramu, ukagenda wandika igisubizo cy'ukuri ku gapapuro. Murabizi ikibazo kimwe kiba gifite ibisubizo bine, rero ugahitamo igisubizo cy'ukuri ukacyandika ku gapapuro kugira ngo uze kureba amanota uragira kuri 20. Ibi nibyo no kwibutsa gukanda subscribe niba mutari mwayikanda, kugira ikizami gishya dushyizeho, kugira isomo rishya dushyizeho ujye uhita ubibonera ku gihe. Murabizi ngenda nshyiraho amasomo yo kugira ngo babafashe gusubiza bino bibazo bitabagoye. Namaze kubakorera amasomo ay'ibyapa byo ku mihanda, ayo ku bimenyetso bimurika, ayo bimenyetso byo mu mihanda, kugira ngo nimujya mukosora ibizami nk'ibi biba byakozwe byere kujya bibagora, ahubwo mwe mwarabonye n'andi masomo iruhande atuma mubasha gusubiza kandi musubize ibyanya byo bitabagoye. Ndatekereza ko mwamaze gufata udupapuro, ndatekereza ko mwamaze gufata udukaramu. Twatangira n'ikibazo cya mbere cyabajijwe uyu munsi, ariko mbibutsa ko kode ziri kuboneka aho waba uri hose mu gihugu. Uratwandikira cyangwa ukaduhamagara kuri 0789 935 16 26, tukagufasha kubona kode mu gihe gitoya. Iyo nimero ushobora kwitwandikiraho cyangwa ukayiduhamagaraho ukosoye ikizami nk'iki ukagira ikibazo ukabura umuntu ugusobanura bitewe n'uko abo muri kumwe nta muntu urimo wagusobanurira, cyangwa se ukeneye ko tukwigisha by'umwihariko. Hari amasomo duha abanyeshuri biga mu buryo bw'umwihariko, aho wiga igihe gitoya, icyumweru kimwe cyangwa kimwe n'igice, ukaba wagenda ugakora rimwe ugahita utsinda. Rero mutwandikiye kuri 0789 935 16 26. Serivisi yose mukeneye mwizo maze kubabwira tuyibahe, kandi murabizi niyo ntego yacu kugira mutsire ku manota hejuru kandi bitabagoye. Ndakeka ko mwamaze gufata udupapuro, ndakeka ko mwamaze gufata ikaramu. Reka dutangire n'ikibazo cya mbere cyabajijwe uyu munsi. Ikibazo cya mbere kirabaza ngo ubugari bw'imizigo yikorewe n'ibinyamitende 3 n'ubwiyikorewe n'ubw'ibinyamitende 4 bifite cyangwa bidafite moteri kimwe n'ubwiyikorewe na romoroki zikuruwe n'ibyo binyabiziga ntibushobora kurenga ibipimo bikurikira. Ese ibihe bipimo? Hano rero hari ibisubizo bine baba baduhaye kuri buri kibazo, ugahitamo igisubizo cy'ukuri ukacyandika ku gapapuro kugira ngo uze kureba amanota uragira kuri 20. A iravuga ngo santimetero 30 ku bugari bw'icyo kinyabiziga kidapakiye. B ngo ubugari ntarengwa budakuka ni metero 2 na santimetero 50. C ngo A na B ni ibisubizo by'ukuri. D ngo nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Ese hano urabona igisubizo cy'ukuri cya nyacyo ari ikihe? Ndatekereza ko amaze guhitamo igisubizo cy'ukuri. Ndatekereza ko igisubizo cy'ukuri wamaze kucyandika ku gapapuro. Ese ni A, ese ni B, ese ni C cyangwa se ni D? Hano rero igisubizo cy'ukuri nta kindi ni C. A na B ni ibisubizo by'ukuri. Ni mu gihe bifite ubugari ibipimo bitarenga santimetero 30 ku bugari bw'icyo kinyabiziga kidapakiye, cyangwa ubugari ntarengwa budakuka bukaba ari metero 2 na santimetero 50. Mbibutsa ko kode ziri kuboneka aho waba uri hose mu gihugu. Icyo ukora ni kimwe, ufata telefone yawe ukatwandikira cyangwa duhamagara kuri 0789 935 16 26 mu minota itarenze 3 uba wamaze kubona kode iyo wujuje ibisabwa. Noneho mbibutsa ko hari n'amasomo tugenda tuhabaha abantu bafite akazi, wenda ntabwo wabona ukuntu uza ngo twigane mu shuri, urumva wenda uboneka amasaha ya nijoro. Rero ibyo byose twabitekerejeho, tubashyiraho uburyo bwo kwiga mu buryo bwa online, aho ukoresha telefone yawe tukaboneka tukaguha amasomo ya buri munsi. Nyuma y'icyumweru kimwe cyangwa kimwe n'igice ukaba wagenda ugakora ugatsinda bitakugoye. N'uducenga twose tuba turi mwa bino bibazo nkatubabwira abanyeshuri twigana. Ariko namwe muramutse mugize ikibazo mwa bino bizami biba byakozwe, ujye uhita umpamagara cyangwa unyandikire nkusobanurire. Serivisi yo kugusobanurira aba ari ubuntu. Dukomeje n'ikibazo cya kabiri kirabaza ngo kunyura ku binyabiziga bindi uretse ikibiziga bibiri bibujijwe aha hakurikira. Murabizi kunyura ku kinyabiziga ni kwa kundi kiba kikuri imbere ugashaka nawe ugashaka kugihita ukajya imbere yacyo. Mu zindi ndimi babyita ngo kudepasa. Ese kunyura ku bindi binyabiziga bindi uretse iby'ibiziga bibiri, ubwo hano by'ibiziga bibiri ari kuvuga ni nk'amapikipiki cyangwa volomoteri, ho biba byemewe kuba wabinyuraho.
ariko ibindi binyabiziga bikaba bibujijwe aha hakurikira. Hehe? A iravuga ngo hafi y'iteme iyo hari umuhanda ufunganye, bibutsa ko iteme ni kimwe n'ikiraro. B ikavuga ngo hafi y'aho abanyamaguru banyura cyangwa ari hari abanyamaguru baba banyura. C ikavuga ngo hafi y'ibice by'umuhanda bimeze nabi cyangwa se ni igihe cy'imvura umuhanda warangiritse akaba ari aho hafi y'ibice by'umuhanda bimeze nabi. D ikavuga ngo ibisubizo byose ni ukuri. Iyo bavuze ngo ibisubizo byose ni ukuri baba bashatse kuvuga ngo A ni igisubizo cy'ukuri, B ni igisubizo cy'ukuri ndetse na C ni igisubizo cy'ukuri. Ese hano urabona igisubizo cy'ukuri cya nyacyo ari ikihe? Tegereze neza rero usubizanye ubwitonzi, igisubizo cy'ukuri ucyandike ku gapapuro kugira ngo uze kureba amanota uragira kuri 20. Hari igisubizo cy'ukuri nta kindi ni D, ibisubizo byose ni ukuri. A niyo, B niyo ndetse na C niyo. Ikibazo cya gatatu kikabaza ngo ese iki cyapa gisobanura iki? Tegereze neza, ubundi icyapa kiba kigomba kuba cyujuje ibintu bine. Gifiteho umuzenguruko, ubuso, ibirango ndetse n'ibara ry'ibyo birango. Ariko kino cyapa cyo uri kubona ko nta muzenguruko gifite, ahubwo gifite ubuso. Ese ubuso uri kubona ari umutuku, uri kubona ari umukara, uri kubona ari icyatsi cyangwa ni ubururu? Rero kino cyapa gifite ubuso bw'ubururu n'ibirango bigizwe n'amabara abiri ariyo umutuku n'umweru. Ese kino cyapa gisobanura iki? Hano rero hari ibisubizo bine baduhaye, hitamo igisubizo cy'ukuri ucyandike ku gapapuro uze kureba amanota uragira kuri 20. A iravuga ngo isangano rifite ishusho ya T, akaba ari umuhanda ufite ishusho nka T, imeze nka T, ndakeka ko mugenda muyibona iyo mihanda. Mbega ngo inzira idakomeza cyangwa akaba hari inzira idakomeza, sega ngo aho batelefonera cyangwa akaba ari ahantu habugenewe baba bagomba gutelefonera. D ikavuga ngo nta gisubizo cy'ukuri kirimo. A ikaba atariyo, B ikaba atariyo ndetse na C ikaba atari igisubizo cy'ukuri. Ese hano urabona igisubizo cy'ukuri cya nyacyo ari iki? Ese kino cyapa gisobanura iki? Mbibutsa ko muri bwa buryo bwo kugira ngo murusheho gukosora bino bibazo bitabagoye, nabakoreye video y'amoko 5 y'ibyapa byo ku mihanda nyishyira kuri YouTube. Niba utari wayibonaho cyangwa niba ari bwo bwa mbere ugeze kwa ino channel yacu, kanda subscribe kugira isomo ryose nshyizeho ujye turibonera ku gihe. Noneho uhita ujya no muri comment ya mbere araba ari iyo link irakugeza ku moko 5 y'ibyapa byo ku mihanda. Ndakeka ko hano bamaze guhitamo igisubizo cy'ukuri, ndakeka ko bamaze kucyandika ku gapapuro. Hari igisubizo cy'ukuri nta kindi ni B. Kino cyapa gisobanura inzira idakomeza. Bibutsa ko ibyapa bigiye biba mu moko 5. Ibyapa bibuza, ibitegeka, ibiranga n'ibindi byose babisanga muri iyo link. Uyifungure ubundi ntihazagire icyapa cyongera kukunanira. Ikibazo cya kane kibaza ngo ese iki cyapa gisobanura iki? Ikihe cyapa? Ese iki cyapa gisobanura iki? Icyapa cyitegereze neza, gifite ishusho ya mpande eshatu. Iyo bavuze ngo ishusho ni gutyo uri kubona icyapa kimeze. Ese ni uruziga, ese ni mpande enye, ese ni mpande eshatu? Rero kino gifite ishusho ya mpande eshatu. Bashobora kuvuga ngo umuzenguruko w'umutuku cyangwa bakavuga ngo mu ibara ry'umutuku. Nukujya byose muba mubizi. Hari igihe bavuze ngo mu ibara ry'umutuku, ubuso bwera n'ibirango by'umukara, cyangwa bakavuga ngo umuzenguruko w'umutuku, ubuso bwera n'ibirango by'umukara. Rero byose uba ugomba kuba ubizi. Kino cyapa nkabibutsa ko kiri mu bwoko bw'ibyapa buburira. A iravuga ngo inzira y'abanyeshuri, beka ngo abanyamaguru ntibemerewe, akaba ari ahantu abanyamaguru batemerewe guca. Sega ngo agace k'abanyamaguru nta kinyabiziga, cyangwa akaba ari ahantu haca abanyamaguru gusa nta kinyabiziga cyahaca. Ndeka ngo ahigira aho abanyamaguru bambukira. Ese hano urabona igisubizo cy'ukuri cya nyacyo ari ikihe? Ndakeka ko bamaze guhitamo igisubizo cy'ukuri rero, ndakeka ko bamaze kucyandika ku gapapuro. Hani igisubizo cy'ukuri nta kindi. Ese ni A, ese ni B, ese ni C cyangwa se ni D? Hano igisubizo cy'ukuri nta kindi ni D, ahegereye aho abanyamaguru bambukira. Kino cyapa bagishyira ahantu hegereye aho abanyamaguru bambukira kugira ngo niba uri umuyobozi w'ikinyabiziga ukamenya ko ugiye kuhagera ube wagabanya umuvuduko, cyangwa nubona hari abanyamaguru bategereje kwambuka ari benshi ube wabaha umwanya bamanze bambuke. Ndakeka ko abantu mutembera mujya mubona bina byapa. Rero niba utari wabibona, reba iriya video kugira ikibazo cyose cyo ku byapa cyere kuzongera kukunanira. Ikibazo cya gatanu kikabaza ngo za autobus zigenewe gutwara abanyeshuri zishobora gushyirwaho amatara abiri asa n'icunga rihishije amyatsa kugira ngo yerekane ko zihagaze no kwerekana ko bagomba kwitonda.
ayo matara ashyirwaho ku buryo bukurikira. A iravuga ngo amatara abiri ashyirwa inyuma, B ngo amatara abiri ashyirwa imbere, C ngo rimwe rishyirwa imbere irindi inyuma, D ngo B na C ni ibisubizo by'ukuri. B amatara abiri ashyirwa imbere ndetse na C rimwe rishyirwa imbere irindi inyuma, bikaba ari ibisubizo by'ukuri. Ese hano urabona igisubizo cy'ukuri cya nyacyo ari ikihe? Ndatekereza ko amaze guhitamo igisubizo cy'ukuri rero hano, ndatekereza ko amaze kucyandika ku papuro. Ese hano igisubizo cy'ukuri ni A, ese ni B, ese ni C cyangwa se ni D? Hano igisubizo cy'ukuri nta kindi ni C, rimwe rishyirwa imbere irindi inyuma. Impamvu rimwe rishyirwa imbere ni ukugira ngo abayobozi b'ibinyabiziga bari gusanga iyo otobisi baturutse imbere bayibone n'abaturutse inyuma bayibone. Impamvu bagomba gushyiraho hano amatara ni uko iyo otobisi bakubwiye ko itwara abanyeshuri, rero hari igihe haba harimo ziriya nshuke ziba zitazi ibintu aho biva n'aho bijya, ugasanga yihuye mu muhanda. Niyo mpamvu bagomba gushyiraho hano amatara kugira niba uri umuyobozi w'ikinyabiziga ukayibona, uhagende witwararitse utateza abo bantu bari mu iyo otobisi ibyago. Ikibazo cya gatandatu kibaza ngo itara ryo guhagarara ry'ibara ritukura rigomba kugaragara igihe ijuru rikeye nibura mu ntera ikurikira. Iyihe ntera? Aravuga metero 100 ku manywa na metero 20 nijoro. B ngo metero 150 ku manywa na metero 50 nijoro. C ngo metero 200 ku manywa na metero 100 mu ijoro. D ngo nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Ese rero itara ritukura riba rigomba kugaragarira mu ntera ingana ite? Ndakeka ko amaze guhitamo igisubizo cy'ukuri, ndakeka ko amaze kucyandika ku papuro. Hano igisubizo cy'ukuri ese ni A, ese ni B, ese ni C cyangwa se ni D? Hari igisubizo cy'ukuri nta kindi ni D, nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Impamvu nta gisubizo cy'ukuri kirimo, ririya tara nta kuntu ikintu wakibona muri metero 200, urugero nko kuri C, ari ku manywa ari itara riri kwaka, ngo hasigaye n'aba ari nijoro urirebere muri metero 100. Ibyo ntabwo bibaho. Ndakeka ko niba mukunda kujya hanze ari nijoro, ushobora kuba uri iwawe cyangwa uri hanze ukaba wareba itara riri nk'iyo hakurya kubera ko riri kwaka ariko ari nijoro. Ariko umuntu yagiye yakije itara ku manywa, niyo yaba aguhagaze iruhande yakije itara rya telefoni, kugira ubone ko riri kwaka biba bigoranye. Niyo mpamvu rero nta kuntu wareba muri metero runaka nyinshi ku manywa ngo nijoro nibigerayo ngo bibe nkeya. Niyo mpamvu kino kibazo iyo uri gukosora kiriya kizame uba ugomba gushishoza mbere y'uko usubiza. Hano rero niyo mpamvu bavuze nta gisubizo cy'ukuri kirimo, ni uko ku manywa ntabwo wareba itara riri kure ngo nijoro ngo bariho ube utaribona. Rero hano igisubizo cy'ukuri ni D, nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Kiriya kibazo nikigaruka ntikizakunanira. Impamvu dukosora ibizame nk'ibi ni uko ibibazo biragaruka, ntabwo bahimba ibibazo. Niba rero uje gukosora kino kizame kiba cyakozwe, ujye ukosora uri no kwiga unafata igisubizo cy'ukuri. Hari igihe kino kizame kimwe dukosoye kino kimwe gusa, ujya mu kizame ugasanga hari ibibazo 5 byagarutse, ibibazo 7 byagarutse. Rero kugira ukorere rimwe utsinde nta rindi banga, ni ukuba warabonye imyitozo ihagije kwa bino bizame biba byakozwe. Ikibazo cya 7 kikabaza ngo iyo umukumbi ugizwe n'amatungo maremare arenze 4 cyangwa amatungo magufi arenze 6 mu nzira nyabagendwa, iyo hatakibona neza ku buryo umuyobozi abona muri metero 200, ugomba kugaragazwa ku buryo bukurikira. Twaye amatungo maremare 4 cyangwa amatungo magufi arenze 6 mu nzira nyabagendwa, noneho ni nk'igihe cy'ibihu cyangwa butangiye kwira, umuyobozi w'ikinyabiziga ntabwo ari kureba muri metero 200. Hari ukuntu rero uba ugomba kugaragazwa uwo mukumbi. Ku buhe buryo? A iravuga ngo itara ry'urumuri rwera cyangwa rusa n'icunga rihishije imbere y'umukumbi. B ngo itara ry'urumuri rutukura cyangwa rw'umuhondo ritwawe inyuma y'umukumbi. C ngo A na B ni ibisubizo by'ukuri. D ngo nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Ese hano urabona igisubizo cy'ukuri cya nyacyo ari ikihe? Tegereze neza rero usubizanye ubwitonzi igisubizo cy'ukuri ucyandike ku papuro kugira ngo uze kureba amanota uragira kuri 20. Ndatekereza ko mwamaze guhitamo igisubizo cy'ukuri, ndatekereza ko mwamaze kucyandika ku papuro. Ese ni igisubizo cy'ukuri ni A,
ese hano igisubizo cy'ukuri ni B, ese hano igisubizo cy'ukuri ni C, cyangwa se hano igisubizo cy'ukuri ni D. Hano rero igisubizo cy'ukuri nta kindi ni D, nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Nkomeje gushimira abantu mukomeza kuba mwatsinze, ariko mukaba mwagaruka kuri channel mugatera comment mutubwira ko mwatsinze, bamwe bakanatwandikira kuri WhatsApp, abandi bakanaduhamagara bakadushimira. Bituma tubona ko hari ikintu turi gukora, tugakomeza kujya tubamenyesha ibizame byose byakozwe uyu munsi, kugira ngo namwe nimugerwaho muzatsire ku manota hejuru kandi bitagoye. Murabizi niyo ntego yacu. Ikibazo cya 8 kirabaza ngo ibinyabiziga biherekeranije mu butumwa ntibishobora gutonda uburebure burenga metero 500. Iyo bibaye bityo, ibinyabiziga biherekeranyije mu butumwa bishobora kugabanywamo amatsinda atonze umurongo utarengeje metero 50 z'uburebure, kandi hagati yayo hakaba nibura metero 50. Ariko ibyo ntibikurikizwa. Mwese murabizi ku binyabiziga bikurikira. Murabizi mwese mwakira gihe cyo kwiyamamaza mwabonye ukuntu ibinyabiziga byabaga biri kugenda, byabaga biri mu matsinda, ukabona bikoza amatsinda. Impamvu byabaga bikoza amatsinda, umurongo wabyo wabaga warenga metero 500. Ubwo rero bakabigabanyamo amatsinda, nari amatsinda baba babigabanyijemo, buri tsinda ntabwo ryagomba kurenza metero 50. Ariko ngo ibyo ntibikurikizwa ku binyabiziga bikurikira. Iravuga ibinyabiziga bya polisi biherekeranyije, mbega ibinyabiziga by'abasirikare biherekeranyije mu musisiro. Sega ngo A na B ni ibisubizo by'ukuri, ndeka ngo nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Ese hano urabona igisubizo cy'ukuri cya nyacyo ari ikihe? Tegereze neza rero, usubizanye ubwitonzi, igisubizo cy'ukuri ucyandike ku papuro kugira ngo uze kureba amanota uragira kuri 20. Ndatekereza ko amaze guhitamo igisubizo cy'ukuri, ndatekereza ko amaze kucyandika ku papuro. Ese hano urabona igisubizo cy'ukuri ari A, ese hano urabona igisubizo cy'ukuri ari B, ese hano urabona igisubizo cy'ukuri ari C, cyangwa se hano urabona igisubizo cy'ukuri ari D. Ndatekereza ko amaze guhitamo igisubizo cy'ukuri, ndatekereza ko amaze kucyandika ku papuro. Hano igisubizo cy'ukuri nta kindi ni B, ibinyabiziga by'abasirikare biherekeranyije mu nsisiro. Ikibazo cya 9 kikabaza ngo ahatari mu nsisiro umuvuduko ntarengwa wa velomoteri mu saha ni ikavuga ngo kilometero 50, mbega ngo kilometero 40, seka ngo kilometero 30, deka ngo nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Ese umuvuduko ntarengwa wa velomoteri mu saha ni uwuhe? Ese ugenda uri gupima umuvuduko, ahubwo ikinyabiziga kiba gifite aho uri kurebera umuvuduko uri kujya ugenderaho mu saha. Bakavuga ati nukomeza kugenda kuri uyu muvuduko uri kugendaho mu saha uraba ugiye intera inganushya. Rero ntabwo ugenda uri gupima, uri kugenda upima metero, ahubwo ikinyabiziga kiba kibifite. Ese none ahatari mu nsisiro umuvuduko ntarengwa wa velomoteri mu saha ni uwuhe? Ndakeka ko amaze guhitamo igisubizo cy'ukuri, ndatekereza ko amaze kucyandika ku papuro. Hano igisubizo cy'ukuri nta kindi ni A, kilometero 50 mu saha. Ikibazo gikurikiyeho ni ikibazo cya 10. Kibaza ngo iki? Kirabaza ngo birabujijwe guhagarara akanya kanini aha hakurikira. Hari ibinyabiziga biba bitewe n'ukuntu bikoze, biba bishobora guhagarara ahantu nk'ijoro ryose cyangwa igihe kirekire. Rero biba bibujijwe guhagarara icyo gihe kirekire ahantu batubwiye, batubwiye ugiye guhitamo igisubizo cy'ukuri. Iravuga ngo mu duhanda tw'abanyamagare. Murabizi imihanda iba ifite uduhanda tw'abanyamagare. Impamvu tuba duhari nuko amagare nta moteri agira, niyo mpamvu baba bagomba kuba afite ahantu inzira yayo yagenewe. Mbega ngo uduhanda twagenewe velomoteri. Seka ngo A na B ni ibisubizo by'ukuri, ndeka ngo nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Ese hano urabona igisubizo cy'ukuri ari iki? Ese birabujijwe guhagarara akanya kanini hehe mwa hano baduhaye? Ndatekereza ko amaze guhitamo igisubizo cy'ukuri, ndatekereza ko igisubizo cy'ukuri bamaze kucyandika ku papuro. Ese ni A, ese ni B, ese ni C, cyangwa se ni D? Hano igisubizo cy'ukuri nta kindi ni C. A na B ni ibisubizo by'ukuri. Birabujijwe guhagarara akanya kanini mu duhanda tw'abanyamagare ndetse no mu duhanda twagenewe velomoteri. Ndakeka ko waramaze guhitamo rero C, ndakeka ko waramaze kuyandika ku gapapuro. Ikibazo cya 11 kikabaza ngo imburira zimurika zemerewe gukoreshwa kugira ngo bamenyeshe umuyobozi ko bagiye kumunyuraho aha hakurikira. Hano iyo bavuze umuyobozi
ntabwo hari kuvuga mu nzego runaka, ahubwo hari kuvuga umuyobozi w'ikinyabiziga. Niba utwaye imodoka, umushoferi, niba ari moto cyangwa ipikipiki, umumotari, gutyo. Iravuga ngo mu nsisiro cyangwa ahandi hose, mbega ngo ahegereye inyamaswa zikurura, sega ngo hafi y'amatungo, mbega ngo nta gisoro cy'ukuri kirimo. Ese imburira zimurika zemerewe gukoreshwa kugira ngo bamenyeshe umuyobozi ko bagiye kumunyuraho hehe? Ndakeka ko amaze guhitamo igisoro cy'ukuri, ndakeka ko amaze kucyandika ku papuro. Hano igisubizo cy'ukuri nta kindi ni A, mu nsisiro cyangwa ahandi hose. Rero kino kibazo hari igihe bakibajije gutya neza neza kimeze, bakavuga ngo mu nsisiro. Kuri A bakavuga ngo mu nsisiro, kano ka cyangwa ahandi hose bakakareka. Hano igisubizo gihita gihinduka kigahita kiba D, ngo nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Niyo mpamvu muba mugomba kwitwararika mu gihe muri gusubiza, mukareba neza igisubizo cy'ukuri. Hano iyo bongeyeho mu nsisiro cyangwa ahandi hose, uhita uhitamo ngo mu nsisiro cyangwa ahandi hose. Iyo bavuze mu nsisiro gusa, uhita uvuga ngo nta gisubizo cy'ukuri kirimo, kuko zikoreshwa mu nsisiro cyangwa ahandi hose. Igisubizo cy'ukuri rero ni A. Ikibazo cya 12 kikabaza ngo ibinyabiziga bifite ubugari bufite ibipimo bikurikira bigomba kugira amatara ndangaburumbarare. Aravuga ngo metero 3, mbega ngo metero 2 na santimetero 50. Mbibutsa ko metero ni urugero rw'uburebure, santimetero ni urugero rw'uburebure, aho metero imwe iba ingana na santimetero 100. Sega ngo metero imwe na santimetero 10, ubwo ni nk'aho bakavuze ngo santimetero 110, mbega ngo nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Ese hano urabona igisubizo cy'ukuri cya nyacyo ari ikihe? Itegereze neza rero, usubizanye ubwitonzi, igisubizo cy'ukuri ucyandike ku papuro. Hano igisubizo cy'ukuri nta kindi ni D, nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Ikibazo cya 13 kikabaza ngo ni iki muri ibi wakwirinda mu gihe ushaka kunyuranaho? Umuyobozi w'ikinyabiziga ukuri imbere ari kugenda gahoro, ukabona ugeze ahantu hemerewe kuba wanyuranaho. Ese ni iki uba ugomba kwitondera mu gihe uba ushaka kunyuranaho? Iravuga ngo nyuma y'ikona ugategereza kubona uburyo bwo kunyuranaho. Mbega ngo mu muhanda w'icyerekezo kimwe, umuhanda w'icyerekezo kimwe ni wa muhanda iyo wamaze kuwinjiramo ukomeza imbere, uba utegetswe gukomeza imbere mpaka uwuvuyemo. Ntabwo wemerewe kuba wahindura icyerekezo ngo ukate usubire inyuma. Uba ugomba gukomeza imbere. Rero niyo uwuvuyemo hari icyapa kiba kikwereka ko wawuvuyemo, noneho wageze mu muhanda ubisikanirwamo, icyo cyapa kiraburira. Kiba gifite ishusho ya mpande 3, umuzenguruko w'umutuku, ubuso bwera n'ibirango by'umukara. Niyo mpamvu mugomba kureba iriya video y'amoko 5 y'ibyapa byo ku mihanda. Reba muri comment ya mbere niyo video, ukande ku iyo link irahita ikugeza ku iyo video. Sega ngo aho utagomba kurenza ibipimo bya metero 30 mu saha, deka ngo ugeze mu muhanda utaringaniye neza. Ese ni iki wakwirinda mu gihe ushaka kunyuranaho? Ndakeka ko amaze guhitamo igisubizo cy'ukuri, ndakeka ko amaze kucyandika ku papuro. Hano igisubizo cy'ukuri nta kindi ni A, nyuma y'ikona ugategereza kubona uburyo bwo kunyuranaho. Murabizi kunyuranaho ugeze mu koni ntabwo biba byemewe, kuko ntabwo uri kureba mu ntera runaka, ntabwo uri kureba imbere. Rero birashoboka ko hari ikindi kinyabiziga gishobora kuba cyaje, kubera nawe uri mu kona utari kureba imbere neza, ukaba mwagongana, mukaba mwakwiteza ibyago. Bino byago byo mu muhanda haba harimo n'ibyago byo kuba wabura ubuzima. Niyo mpamvu muba mugomba kwitonda, mukirinda kunyuranaho mu gihe mugeze mu ikoni. Ikibazo cya 14 kikabazo ngo ni iki wakora mu gihe usanze mu bimenyetso bimurika harimo ibara ry'umuhondo? Uri kugenda mu nzira nyabagendwa, usanze mwabira bimenyetso bimurika aho biba biri gukoresha amatara atatu afite amabara y'ubwoko butatu, ariyo umuhondo, umutuku ndetse n'icyatsi. None usanzemo umuhondo, ese ukora iki? Hano hari ibisubizo bine baduhaye. Aravuga ngo kongera umuvuduko, mbega ngo kugumana umuvuduko wari uriho, seka ngo kwitegura guhagarara, mbega ngo gufata feri cyane. Ese hano urabona igisubizo cy'ukuri ari ikihe? Bibutsa ko muri bwa buryo bwo kubategura amasomo yo kubafasha kugira ngo murusheho gukosora bino bibazo bitabagoye, nabakoreye video y'ibimenyetso bimurika nayo iri kuri YouTube channel. Genda kuri YouTube channel yacu urebe video yanditseho ngo ibimenyetso bimurika, uyirebe. Nubona utari kuyibona uhita unyandikira mpite nyiguha, ntabwo birenze iminota 2.
ndakeka ko wamaze guhitamo igisubizo cy'ukuri rero, ndakeka ko wamaze kucyandika ku gapapuro, nusangamo ibara ry'umuhondo mu gihe uri kugenda mu nzira nyabagendwa, uzamenye ko ugiye kwitegura guhagarara kuko biba bigiye kuva mu muhondo biri kujya mu mutuku. Niyo mpamvu uba ugomba kwitegura kuba wahagarara. Ndakeka ko rero wamaze guhitamo se, ndakeka ko wari wamaze kuyandika ku gapapuro. Ikibazo gikurikiyeho ni ikibazo cya 15. Kirabaza ngo ni iki umuyobozi w'ikinyabiziga yakora igihe agize uruhare mu mpanuka yo mu muhanda aho ntawakomeretse ariko ibinyabiziga bikaba byateza icyago cyangwa byafunze umuhanda. Ugize uruhare mu kugira habeho impanuka, uragonze, noneho umaze kugonga ariko nta muntu wakomeretse, ese witwara ute kugira ngo urinde abandi bantu bari gukoresha inzira nyabagendwa? Iravuga ngo gushushanyaho zagonganiye no kuzishyira ku ruhande mu gihe zabera wenda abandi bayobozi b'ibinyabiziga inkomyi, mbega ngo gukuramo abagenzi ugashyiraho icyapa cya mpande eshatu gikurura imodoka gitukura ku modoka, seka ngo gutegereza ko abapolisi bahagera mbere yo gukura ibinyabiziga mu muhanda, ndeka ngo guhagarika ibindi binyabiziga kugeza ibibazo gikemutse mukabona kubikura mu muhanda. Ese wakora iki? Ugize uruhare mu mpanuka ariko ntawakomeretse, ariko ibyo binyabiziga wenda bibereye inkomyi abandi bari gukoresha umuhanda, ese muba mwabyitwara mute? Ndakeka ko wamaze guhitamo igisubizo cy'ukuri, ndakeka ko wamaze kucyandika ku gapapuro. N'igisubizo cy'ukuri ni aho ugomba gushushanya aho zagonganiye, ahasigaye no kuzishyira ku ruhande. Impamvu ugomba kuhashushanya ni ukugira ngo abayobozi nibahagera abapolisi bamenye uwari uri mu makosa. Ikibazo cya 16 kikabaza ngo igihe umuyobozi w'ikinyabiziga agendera mu nzira y'icyerekezo kimwe akifuza gukata ibumoso yakora iki? Ndakeka ko inzira y'icyerekezo kimwe namaze kwibasobanurira. Aravuga ngo gutwara yegera umurongo wo hagati mu muhanda yerekeza ibumoso, mbega ngo gutwara yegera iruhande rw'iburyo bw'umuhanda, seka ngo gutwara yegera ku ruhande rw'ibumoso bw'umuhanda, ndeka ngo gutwarira hafi y'umurongo ugabanya umuhanda mo kabiri. Ese hano hari igisubizo cy'ukuri cya nyacyo ari ikihe? Hano hari igisubizo cy'ukuri cya nyacyo nta kindi, ese ni A, ese ni B, ese ni C cyangwa se ni D? Hano igisubizo cy'ukuri nta kindi ni C, gutwara yegera ku ruhande rw'ibumoso bw'umuhanda. Ndakeka ko waramaze guhitamo rero C, ndakeka ko waramaze kuyandika ku gapapuro. Ikibazo cya 17 kikabaza ngo iki cyapa gisobanura iki? Urabona ko ibyapa bakunda kubibaza, kugira rero nawe bino bibazo byere kujya bikugora, uba ugomba kuba warabonye imyitozo ihagije, ukaba wanarebye iriya video y'ibyapa byo ku mihanda kugira ngo byere kujya bikunanira. Rero niba utari wayibona jya muri comment ya mbere n'iyo video, ahasigaye nujya ugera ku bibazo nk'ibi byere kujya bikunanira. Iravuga ngo iki cyapa gisobanura isoko ry'amatungo, mbega ngo ivuriro ry'amatungo akaba ari nk'ahantu bavurira amatungo, seka ngo uruzitiro rw'amatungo, ndeka ngo akayira k'amatungo. Ese hano hari igisubizo cy'ukuri ari ikihe? Kino cyapa nk'ubwibutsa ko kiri mu bwoko bw'ibyapa buburira. Uriko gifite ishusho na mpande eshatu, umuzenguruko w'umutuku, ubuso bwera n'ibirango by'umukara harimo inka. Ese kino cyapa gisobanura iki? Ndakeka ko mwamaze guhitamo igisubizo cy'ukuri, ndakeka ko mwamaze kucyandika ku gapapuro. Hano igisubizo cy'ukuri nta kindi, ese ni A, ese ni B, ese ni C cyangwa se ni D? Hano igisubizo cy'ukuri nta kindi ni D, akayira k'amatungo. Ikibazo cya 18 kikabaza ngo mu byapa bikurikira ni ikihe cyerekana umuhanda udakomeza? Bino byapa ese ni ikihe cyerekana ko umuhanda udakomeza? Ese ni icyapa C rimwe, ese ni icyapa E 14, ese ni icyapa C 2A cyangwa ni icyapa B 2A? Cyitegereze neza rero ucyandike ku gapapuro, uze kureba amanota uragira kuri 20. Ikintu bigufasha iyo ubonye watsinze urushaho gushyiramo imbaraga, wabona watsinzwe naho ukarushaho gushyiramo imbaraga kugira ngo ibyakunaniye nibigaruka byere kuzakunanira. Ukanakorera ku gihe kino kizame cyaba cyakozwe, ukibuka gukanda subscribe kugira ikintu cyose nkizo cyagufasha ujye uhita ukibonera ku gihe. Aravuga ngo icyapa C rimwe, mbega ngo icyapa E 14, seka ngo icyapa C 2A, ndeka ngo icyapa B 2A. Ndakeka ko wamaze guhitamo igisubizo cy'ukuri, ndakeka ko wamaze kucyandika ku gapapuro.
hano igisubizo cy'ukuri nta kindi ni B. Icyapa E14 nicyo cyemerekana ko umuhanda udakomeza. Kino cyapa cya C1 cyo cyerekana ko ntihanyurwa mu byerekezo byombi. Iki cya C2A cyerekana ko hatanyurwa mu byerekezo byombi. C1 iravuga ngo we iyo uri kukibona iki cyapa cya C1 ntabwo uba wemerewe kuhaca kujyayo, ariko abandi bayobozi b'ibinyabiziga bashobora kuvayo. Kino rero cya C2A ho ntabwo uba wemerewe kujyaho ndetse na nubwo uba wemerewe kuza. Kino cya B2A cyo bagishyira ahantu ugiye kwinjira mu muhanda munini, bari kubwira ngo manza uhagarare by'akanya gatoya, ukamanza ukahagera ukamanza ugahagarara mbere yo kwinjira mu rindi sangano ry'umuhanda. Ikibazo gikurikiyeho ni ikibazo cya 19 kirabaza ngo iyo kuyobya umuhanda ari ngombwa bigaragazwa kuva aho uhera no ku burebure bwawo n'icyapa gifite ubuso bw'amabara akurikira. Kuyobya umuhanda byabaye ngombwa ko bayobya umuhanda, wenda umuhanda cyari igihe cy'imvura hacika inkwangu ifunga umuhanda, biba ngombwa ko bawuyobya. Rero aho ukuntu biba bigomba kugaragazwa, rero bigaragazwa n'icyapa gifite ubuso bw'amabara akurikira. A iravuga ngo ubururu, B ngo umweru, C ngo umutuku, D ngo nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Ese hano urabona igisubizo cy'ukuri cya nyacyo ari ikihe? Tegereze neza rero usubizanye ubwitonzi. Igisubizo cy'ukuri ucyandike ku gapapuro kugira ngo uze kureba amanota uragira kuri 20. Batekereza ko wamaze guhitamo igisubizo cy'ukuri, tekereza ko wamaze kucyandika ku gapapuro. Ese ni A, ese ni B, ese ni C cyangwa se ni D? Hano igisubizo cy'ukuri nta kindi ni A. Kiba gifite icyapa gifite ubuso bw'ubururu. Mbibutsa ko bino byapa bifite ubuso bw'ubururu ari ibyapa bitegeka. Kiba kiri kugutegeka ahantu ugomba guca byakwanga byakunda, kuko niba umuhanda utameze neza bakaba ngombwa ko bawuyobya, baba bagomba gushyiraho itegeko cy'uko umuyobozi wese urahagera ugomba gucamo uwo muhanda. Niyo mpamvu bavuze ngo ubuso buba busa ubururu. Mbibutsa ko ibyapa bitegeka birangwa no kuba bifite ishusho y'uruziga, ubuso bw'ubururu ndetse n'ibirango by'umweru. Rero kino kibazo nikigaruka ntikizakunanira. Ndakeka ko waramaze guhitamo A, ndakeka ko waramaze kuyandika ku gapapuro. Ikibazo cya 20 nacyo cya nyuma tugiye gusorezaho kirabaza ngo ku mihanda ibyapa bikurikira bigomba kugaragazwa ku buryo bumwe. Ese ni ibihe byapa bigomba kugaragazwa ku buryo bumwe ku mihanda? Tegereze neza rero hano ibisubizo baduhaye, uhitemo igisubizo kimwe cy'ukuri ucyandike ku gapapuro. Aravuga ngo ibyapa biyobora n'ibitegeka, cyangwa iyo bavuze ngo biyobora ni kimwe n'ibiranga. B ngo ibyapa biburira n'ibitegeka, murabizi biriya byapa biburira ndetse n'ibitegeka. C ngo ibyapa bibuza n'ibitegeka, murabizi biriya byapa bibuza n'ibitegeka. D ngo nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Ibyapa biyobora ni kimwe n'ibyapa ndanga. Ibyapa bitegeka biba bifite ishusho y'uruziga, ubuso bw'ubururu n'ibirango by'umweru. Ibyapa biburira bifite mpande eshatu, niryo shusho yabyo, umuzenguruko w'umutuku, ubuso bwera n'ibirango by'umukara. Ibyapa bibuza byo biba bifite ishusho y'uruziga, umuzenguruko w'umutuku, ubuso bwera n'ibirango by'umukara. Ibitegeka byo ndakeka ko byo namaze kubibabwira. D rero iravuga ngo nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Ese hano urabona igisubizo cy'ukuri cya nyacyo ari ikihe? Ndakeka ko amaze kugihitamo, ndakeka ko amaze kucyandika ku gapapuro. Hano igisubizo cy'ukuri nta kindi ni C. Ibyapa bibuza n'ibyapa bitegeka nibyo biba bigomba kugaragazwa kimwe ku mihanda. Ndakeka ko kino kizame dukosoye ari ikintu kigufashije. Hari ikintu ukeneye ko tukwigisha ucyandika muri comment, tukazakibateguraho isomo tukarishyiraho. Ikindi mbibutsa ko kode ziri kubonekaho aburi hose mu gihugu, twandikiye cyangwa uduhamagare kuri 0789 935 16 tugufashe kubona kode mu gahe gatoya. Iyo nimero ushobora kuyikoresha ukeneye ko tukwigisha by'umwihariko, cyangwa ukosoye ikizame nk'iki ukagira ikibazo ukabura umuntu ugusobanurira. Abantu muri kwitegura gukora amahirwe masa. Ikindi byo ni ukubabwira ko ikintu cyose cyabafasha ngiye kujya nyishyira kuri YouTube, mugahita mukibonera ku gihe, kibunganira kugira ngo bibafashe gukosora bino bibazo bitabagoye. Rero kugira ubibone kanda subscribe aho hasi ahasigaye, ikintu cyose dushyizeho ujye uhita ukibonera ku gihe. Ndabakunda cyane, Imana ibahe umugisha.